Mwaramutse nanone. Eh, ni wa mushuti wanyu Kayo Kanyarwanda ubasuhuza muri iki gitondo cya tariki ya mbere kwa karindwi. Ndabifuriza umunsi mwiza wa independence. Donc muri rwa rwego rwo gufatanya kurwanya itekinika ritugeze aha, uyu munsi nabateguriye akaganiro kuri Singapore. Singapore ntabwo muhite mwishyira mu myanya ngo ngiye kubabwira Singapore, ubwiza bwayo, ukuntu yabayeho, ukuntu yubatswe, amateka etc. No. Ibyo ntabyo Singapore yantumye. Singapore ntabwo yigeze intuma kwikora publicité, nta nubwo igikora publicité. Singapore ntabwo yiyamamaza, irazwi. Singapore irazwi, ntabwo ndumva ntaho mwari mwabona handitse ngo visite Singapore. Kada hano ariko ndavuga nyine Singapore kwa iyi yo muri Aziya. Donc alors Singapore du sud-est asiatique nyine iriya nyine iyi ngiyi y'umwimerere, donc genuine ya original. Urumva? Iriya ntabwo ikeneye kwamamazwa, akeza karigura kwa. Urumva? Iyo nshaka kubabwira ni iriya yindi yo mu karere k'ibiyaga bigari, donc basigaye bita Singapore d'Afrique. Iriya donc ni iriya Singapore ngira ngo tuganireho. Ese nakwita Singapore y'icyuka kwa. Okay. No, nimujya mubona nsetse muri izi za chronique, burya ni mu rwego rwo kuba mugani ngo akabi gasekwa nk'akeza, ariko ubundi c'est pas rigolo quoi. C'est pas rigolo du tout. Nta kintu cy'u Rwanda kuva muri 1994 kiri rigolo. Non. Vraiment pas. C'est la mort, ni urupfu, ni amarira, ni agahinda, ni frustration, kwiheba etc. Ni ibyo ngibyo biranga u Rwanda kuva icyo gihe, donc c'est pas rigolo. Voilà. Rero nyine mwaboti se iyo Singapore ayitubwiraho iki? Bien mubiri wenda sababuze tone, ariko iyo Singapore nkeka ko yashoboraga kubaho. Remeza nako ko yashoboraga kubaho nkurikije ibyo nza kubwira mu kanya. Ndetse wenda hari biriya mahire wabona izanaho wenda dushoje duhishiwe. Utise bite? Iriya impamvu mbitekereza, hari za element objective zituma mbitekereza. Iya mbere n'ukuntu nabonye iriya système mu rwego rw'amajyambere atuka, ukuntu iriya système ifonctionna, le principe ikoreraho ngiye kubabwira rapidement. Bo ni bya bindi yuko ati
dukore duke tuvuge byinshi, ariko sinzi impamvu bakora gutya, ariko niko bakora. Ndatanga urugero, iyo bafite nk'amafaranga 1000 yo gukora umushinga uzatwara 1000, urugero wo kuba bakora umushinga w'1000, bo bakora uw'ijana, bagakora uw'ijana bagasigara 900, barangiza bagafata irindi 100 bakarikoresha propaganda yo kwadvertising uwo mushinga ku isi hose, bagatanga ruswa, bagakora za voyage, Jeune Afrique ikongera ikarya ibinyamakuru bindi, za lobbying, ibintu bigacika. Ibyo byose iyo propaganda igamije kwereka isi yuko bakoze umushinga w'1000, bo barakoze uw'ijana. Noneho yandi 800 asigaye bakayashyira ahantu, aho rero hari ipfundo nyine. Ubwo navugaho nivo ya buri mushinga uko nayibonye, nuko bo bakora, nuko bakora. Ku buryo rero sur le plan global, n'ubundi ntekereza ko ari uko bakoze byatumye ubu ngubu tutari kuri Singapore, kandi twashobora kuba tuyiriho. Uti gute? Uburyo bwo gukora Singapore bwari buhari, ushobora kubereka. Dusubire inyuma gato, 24 years ago, imyaka 24 ishize, jenoside irangiye. Sinzi n'abantu mubyibuka, icyo gihe ngewe nari muri Université Catholique de Louvain, niga sciences économie de développement, donc byaranyenteresaga cyane ukuntu ibihugu by'isi yose, ONG z'isi yose n'izitabagaho zikavuka kubera ipfunwe bari bafite, donc culpabilité y'uko ngo batenterwanye muri jenoside, ukuntu baje gufasha u Rwanda. Amafaranga yamenetse hariya des milliards de dollars. Ça c'est la première chose. Des milliards. Ndibuka twari dufite un professeur d'économie wigeze kumbwira ataye amafaranga nizere ko u Rwanda ruzabasha kuyabsorba, biteye ubwoba, c'est unique au monde. Hano je tiens à préciser yuko icyo gihe donc yari amafaranga uvuga ngo ya reconstruction, ariko u Rwanda en tout cas sur le plan infrastructurel ntacyo rwari rufite rukonstruise. Ntabwo ari nk'uko Syria senyutse ubu ngubu cyangwa Libya, kuko en fait nk'uko mubizi intambara zo muri Afurika ntabwo zisenya, zo zica abantu. Donc bakoresha utubunda twa Kalashnikov, wenda n'utubombe tw'icyuka, nka turya barasa kuri CND, wabonye ko yigaramiye aho ngaho. Donc nta kintu, nta za infrastructure nyinshi zari zasenyutse mu Rwanda, zari à reconstruire. Donc ayo mafaranga en fait icyagombaga kuba reconstruire, c'est peut-être imitima y'abantu, ariko icyo nacyo turaza kukigaruka eventuellement. Donc ayo mafaranga ubwo turaza kureba ibyayo. Nyuma hasi imyaka 2 babagiye muri Kongo. Bagiye muri Kongo bamarayo imyaka 5, kuko ni ibintu bari barateguye imbere, bakora pillage systématique. Ko nazo ndaza kwigarukaho mu kanya. Gusa ndagira ngo hagati ndaza kubabwira ndetse ariko mu visualijeho gatoya amafaranga pendant 5 yavuye muri Kongo. Donc byaba muri za minore, byaba mu liquide, byaba mu bikibise, mu byimagine ko. Bon, ayo yose aza mu Rwanda, kandi ibyo byose biba urumva ayo mafaranga yose yaba ayo ngayo ya pre-génocide, yaba ayo muri Congo, yamenetse mu Rwanda sur une période courte,
y'igihe cy'imyaka 6 maximum. Jyewe nemeza yuko yaba batakoreshaga iriya principe navuze haruguru yo gukoresha ijana ugadvertisinga ku ijana 800 ukayabika, njyewe nkeka ko ariya mafaranga yari kubaka un vrai Singapore africain. Okay, ushobora kuvuga uti Singapore ntabwo yubakwa mu myaka 10-20. Oui, wenda, ariko icyo nshaka kuvuga nibura ariya mafaranga yari gupermeta gushyiraho un tissu infrastructurel de base. D'ailleurs yari inahari Habyarimana yasize bari kwirenforcer cyane, barangiza bagakreya une plateforme économique yari kudushyira sur une dynamique singapourienne quoi, ariko mvuga gutya akaba ariyo turigeze kuri iki. U Rwanda bageze kuri mu rwego rwo kuba Singapore, kuburyo ntitwari gukenera no gukora publicité kuko birya nahoze mvuga ko Singapore idakenera nyine kwamamazwa, byari akeza karigura. Bien non, uko nkeka bakoresheje le même principe bakora. Ngewe franchement nemeza ko même pas un dixième y'iriya pactole yari amafaranga batakoreje mu rwego, niyo ndebye ibyakozwe nyine mu rwego rwo guteza imbere igihugu, ndetse ayo bakoresha muri publicité, muri propaganda, aruta ayo bangaje muri development, ku buryo ayandi hari umuntu uzatubwira aho ari. Ikindi kintu kinyemeza ko ayo mafaranga ko Singapore koko ari kubakwa byari no mu mushinga. Je vous donner une anecdote que j'ai connue, ibintu donc numvise. Nigeze kuganira n'umuntu w'umurescape w'inshuti yanjye uba mu Rwanda, icyo gihe nari ndi mu Rwanda mu myaka yashize, aza kumbwira ati nyamara bano bantu ati bazufite ibanga, ati uzaba ureba bazubaka ibintu, ati hari igihe bazatangira. Ndabona ntise gute, arambwira ati jyewe ati muri 90 au début cyangwa mbese intambara iri hafi gutangira hasigaye nk'amezi, ambwira ibyamubayeho rimwe ngo yari Kagitumba ashaka lift yo kujya i Kigali. Noneho ngo abona ikimodoka cy'Mercedes kiri kuva Uganda gihagara, akora formalite ku mipaka. Noneho Mercedes itangiye kugenda arayihagarika, imuha lift kujya i Kigali. Muri iyo lift rero ngo iyo Mercedes yari itwawe n'umucuruzi yitwa Rujugiro, uyu nguyu muzi nyine y'abatwa Tribert, niwe ngo wari uyitwaye wenyine avuye Uganda. Noneho mu rugendo kuva Kagitumba ku Kigali baribwirana etc. Rujugiro ageze amugira confiance, yari umututsi nawe wari muri dynamique w'ishyikira inkotanyi. Noneho ngo aza kumubwira ati jyewe nta kubeshya mvuye mu nama ikomeye y'abakadre ba FPR bo ku isi hose, twakoranye na Rwigema Kampala etc. Noneho mu kuganira mubwira ibyo bazakora, ibyo bateganya, araza kumubwira ati rero mu rwego rw'iterambere ati twebwe uru Rwanda nazasha imyaka 10-15 tutarugize umujyi, ati igihugu cyose kizaba ari umujyi. Ntabwo yavuze Singapore ariko yavuze gutyo, kandi ngo akabivuga abona ari convaincre rwose, mbese atanyeganyega. Ubwo rero wenda donc ça c'est au niveau du projet, wenda byari mu mushinga
kandi wenda bateganya koko aho bazayavana ko bazajya muri Congo etc. Ndetse iyindi anecdote nshobora kubaha, mu myaka yashize nabwo nari mu Rwanda, hari inama yabereye kuri Serena, Kagame aza kuvuga ati sinzi icyamujemo, avuga ati ubu dufite amafaranga, dufite amafaranga mudashobora no gutekereza, ati dufite amafaranga, ahita anainterpora Madame Nyumba Eloisia wari wicaye aho ngaho, ati Nyumba ati bibabwira ati si wowe wayamanagingaga wayabika, ati babwire ko hari aho yagiye. Nyumba avuga ati Your Excellence aracyari koko. Noneho Kagame aravuga ati tuba duteganya 40 years forward, ati imyaka 40 iri imbere, ati ntituyakoraho, ariko arahari. Urumva? Ubwo rero twizeye ko hari, ariko ndumva ikigeze uko bayasohora nyine. Ushaka kumbaza uti njyewe ngiye kubaha iyindi anecdote, c'est une révélation ya ampleur, kugira mwumve ampleur y'amafaranga yavuye muri Congo. Ubundi Congo nigeze guhura un grand officier w'inkotanyi wakoze iriya kampanye ya Congo, se wari umusirikare ukomeye hariya icyo gihe, bariyo yari nko ku rwego rwa komanda cyangwa kapiteni. Turimo twiganirira ahantu, yambwiye ukuntu piage ya Congo yagenze, ko nari moje ça m'intéresse beaucoup. Ukuntu yabintekereje ndabicamo ibice bibiri, donc ukuntu byakozwe par étape. Habaye icyo nakwita piage d'urgence, iyo ni yakozwe au fur et à mesure bavansa bagenda bafata imijyi barwana. La campagne muziko yamaze, iyo campagne y'intambara yamaze de septembre 96 à mai 97, donc amezi 8-9 kwa. Iyo hari piage donc d'urgence yari yo gupia les valeurs, donc amafaranga liquide, amazahabu, ibintu mbese les valeurs bitaremeye nyine byihutirwa cyane de l'argent liquide, n'ibintu donc bifite agaciro ariko bitaremeye. Noneho bamaze gufata ubutegetsi, bamaze kubustabiliza, bakora icyo nakwita piage structurelle yamaze imyaka 5. Donc voilà. Iyo piage structurelle sindi bitindeho très rapidement, c'était nkuko mubizi u Rwanda rwamaze imyaka 5 ari igihugu cya mbere muri export ya diamant, cya mbere muri export ya coltan n'izindi za minore nyine do vols za Congo zizwi kwa. Hanyuma ya donc bapiaga toutes les ressources za Congo pendant 5 ans. Ariko le piage d'urgence niyo ngira ngo mbabwireho, kuko yanateje intambara hagati ya Museveni na Uganda. Uti byagendaga gute nkurikije uko umuntu yambwiye, bafataga umujyi, tuvuge bafashe umujyi ungana na Kigali, barawufashe. Ikintu cya mbere bakoraga évidemment, bakoraga ibyo bita cleaning, les massacres, kujya kwica abaturage b'impunzi b'abahutu baga barawihishemo, wenda n'abanyekongo bashobora kuvuga ko ibyo bitabashimishije etc. Bakanetoya, barangiza noneho hakaba operation yo gupia bien organisée. Bafataga tuvuge umujyi bakawugabanya en quartier, en zone de pillage. Tuvuge bakavuga ati nk'Iremera, turafata quartier ya Remera, bagashyira conteneur 2 kuri place yo kwa Lando hariya chez Lando. Conteneur 2 bya bindi bya conteneur bingana n'inzu bya 40 pieds 40 feet, bakabitereka hariya,
barangiza bagafata gurupe y'abasirikare nka 60 cyangwa 100 bakabaha umushefu bakabwira bati murapiya quartier yose ya Remera systématiquement maison par maison mwinjira muri buri nzu maison commerce ikitwa inzu cyose yaba commerce yaba banke yaba inzu d'habitation kandi ikintu mupiyamo ni amafaranga liquide en dollars des devises pas na amanyekongo cyangwa amarundi tout ça uniquement les devises des billets inote pas n'ibice hanyuma n'amabiju ibintu mbese bifite agaciro amasaha ibintu ibyo byonyine uko donc buri wese akagenda afite uruntu rw'ufuko rwamara kuzura agahita yidirira ni kuri ya konteneri bagapakira kuri za konteneri gutyo kugeza igihe quartier yose irangiriye pendant ce temps iyo konteneri yuzuraga imwe barifata bagatsindagira neza barangiza bakayifunga bagashyira igufuri bagasera barangiza bakayishyira kuri trailer ku ikamyo bakashyira umushoferi w'umusirikare na escorte iyo konteneri ikajya i Kigali iyindi yuzuye bakayishyira umusirikare na escorte ikajya Kampala nuko donc ubwo muri buri quartier yose ko bigize iyo hageraga nk'umusirikare wibeshya muri abo bapiya wenda agafata nk'inoti 100 y'idolari bakayishyira nko mu mufuko kuko barabasakaga piyaje yarangiraga bakabasaka bahitaga bamukubita agafuni surorosha imbere y'abandi bose ubwo ndavuga nyine uko umufisiye wabo yabintekerereje noneho rero pour terminer kuri anecdote y'ukuntu barwanye na Uganda uwo nkurikije uko yambwiye ko ngo yarahari bamaze gufata Kisangani bakoze la même chose ko Kisangani ni umujyi munini cyane uri warimo n'amafaranga ngo menshi conteneur igenda Kampala igenda Kigali etc mbese ibintu vraiment bien organisé noneho iza kugeza ubwo haba akantu k'akavuyo conteneur imwe bayibeshyaho ijya hitagomba kujya donc Kampala u Kigali noneho barashwana bati ingi irajya Kigali wari ushinzwe izo operation pour l'armée Uganda undi ati no bo umusirikare wari ushinzwe abanyarwanda atelefona President Kagame nyine ko yabiyoboraga ari Kigali amubwira ati tugize ikibazo conteneur gutyo Kagame itamubwira ati pas question iyo conteneur irajya i Kigali atseni biragenda bite ni ko bavuze ko bakaniye ati nibanga murwane je vous passe les détails nuko bararwanye kabiri d'ailleurs kubera ibyo hapfa abasirikare 3,000 y'Abagande ab'u Rwanda umubare ntigeze utangwa voilà donc le pillage nuko yagenze nyuma nyine je ne peux pas oublier quand même toujours dans le pillage d'urgence bamaze gufata Kinshasa nyine bayipe nabyo nkuko ariko hari akarusho kabaye yave icyo bitaga le trésor du Zaïre muri banque centrale bavuga yuko byari ibintu biteye ubwoba nuko burya trésor y'igihugu iba irimo donc amadovize évidemment ariko haba harimo surtout des valeurs en termes les valeurs qui soutiennent la monnaie ntago ndi butindaho cyane donc ubwo muri banque centrale ya Congo harimo donc amadiyama amazabu mbisi le trésor du Zaïre quoi yose ngo barayitwaye nta muntu n'umwe uretse ko bavuga ko ayo mafaranga ya trésor du Zaïre yo batangije bakreya banke yitwaga BCDI kandi yayoborwaga na Kalisa bon kero ndashaka kuvuga yuko uwo mutungo
tuwutegereje noneho u Rwanda rukubaka Singapore y'ibiyaga bigari noneho bya vrai atari ibyo kuguma kudukinisha turawutegereje ariko niyo bazayubaka najya mvuge icyo dutegereje kurusha ibyo nicyo bagombaga guheraho urumva kuko niyo bakubaka Singapore kuri jyewe c'est toujours de la fuite en avant kubera ko ntibahereye aho bagomba guhera ubwo ndavuga nyine Perezida Kagame ko niwe muntu nyine ushobora gukora ikintu gifite agaciro kandi twese tukagikurikira n'ikidafite agaciro yagikoze abantu bose bagikurikira kuko afite pouvoir zirengeje urugero ikintu yagombaga gukora nk'uko nabivuze u Rwanda yego dukeneye amajyambere ko turi igihugu gikennye ariko nyuma ya biriya byabaye mu Rwanda yariya amahano twasenyutse mu mitima kurusha uko ndavuga basigaye batapfuye kurusha uko dukeneye gusanwa imitima kurusha uko dukeneye kubakirwa amazu n'imihanda na za drone na za simbizi byose n'amashanyarazi n'iki et d'ailleurs mu bwubatsi ndakeka ko Kagame atazubaka kurusha Kadafi wari warubatse Libya yagize bikanamurenga kubaka na Afurika yose Kagame ntazubaka kurusha Bashar Assad cyangwa Saddam Hussein nkabonye ko byarasenyutse kubera ko c'était de la fuite en avant waba yubaka ibyo wubaka amazu ariko wibagirwa abantu aha rero namusaba yuko ntabwo byabuze nyine yuko na Singapore atangira kuyubaka azana ibyo bifaranga tugatangira ariko cyane cyane nashyira ubwenge ku gihe yubaka abanyarwanda ni ukuvuga iki areconcilier abanyarwanda aduhe plateforme idupermeta kongera kuruvisita icyatumye tugera hariya cyatumye turwana tubiganireho tubishakire igisubizo adufashe ntadushyire ibihato muntu les bâtons dans les roues atureke aduhe plateforme atureke twiyunge kuko nibyo dukeneye en fait nibyo dukeneye avant tout icyo gihe nabikora azabona igihembo mu mateka kiruta kuba yakora Singapore uko Singapore yo nayikora adakurikije iyi nama mubwiye haruguru azayikora nyuma abanyarwanda bayisenye urumva bazabisenya kandi nta kizasigara mu mateka kuri we uretse kuvuga ngo yananiwe kugarura amahoro mu mitima y'abanyarwanda kuko no mu mateka rega birazwi les grands hommes ko Kagame ashobora kuba afite attention Kagame ashobora kuba afite ambition zo kuba un grand homme kandi ce serait légitime nta kibazo ce serait d'ailleurs une revanche sur la vie kuko kurikije ubuzima bwe byaba ari byiza franchement arangije ari un grand homme usigaye mu mateka ariko uburyo bwo kubigeraho ntabwo ari ukubaka biriya no dans l'histoire les grands hommes ntabwo ari abantu basize du patrimoine matériel pas du tout iyo bavuga par exemple Abraham Lincoln na rimwe bumva bavuga ngo
ngo yubatse za gare ya moshi kandi wenda yaranabyubatse kuko icyo gihe l'Amérique était en pleine reconstruction yarabyubatse sûrement ariko ikintu bamwibukiraho yuko yavanyeho esclavage. Ça c'est du patrimoine immatériel. Ok, donc on a tugiye hano dushobora gufata des grands hommes contemporains. Mitterrand mu Faransa wategetse imyaka 10 yubatse, hari ibintu yubatse yubatse la bibliothèque François Mitterrand, mujya mubona ari parité ubwoba iriho na métro, yubatse notamment la pyramide du Louvre niyo yubatse wisurwa n'isi yose n'ibindi. Ariko Mitterrand ibyo ntibijya binavugwa. Bamwibukira ko Mitterrand iyo bamuvuze bahita bavuga ati Mitterrand niwe wavanyeho la peine de mort, un acte de courage extraordinaire. Urumva uyu mugore turimo duha abantu barimo bahamba hano, Simone Veil bahambye ejo cyangwa avant-hier bakamujyana muri Panthéon. Icyo iyo uravuga ati yavanyeho IVG, donc il a poussé le gouvernement français yazanye IVG, interruption volontaire de grossesse, qui a libéré la femme, qui a libéré le corps de la femme. Ça c'est patrimoine immatériel. Muriya mwami wo muri Arabie Saoudite ntimubona, murabona kamere yubatse harimo arubaka ibintu, ariko muzamureba mu mateka azasigara nk'umuntu wemerera abagore gutwara imodoka. Donc en fait ce qui veut dire au-delà, qui a libéré la femme tout simplement. Il faut voir au-delà. Il y a symbolique ngo yo gutwara imodoka. C'est la libération de la femme. Et ni patrimoine immatériel. Et d'ailleurs, nta n'umuntu mujya mumva c'est prix Nobel. Ntabwo umuntu baye prix Nobel yuko yubatse zapo ibiraro, yuko yubatse imihanda, jamais. Yabari ibyo muri 20e siècle ishize. Uriya mwami wa Dubai, enfin reka mbivuge ko nahabaye, ça m'impressionnait ibintu bakora. Uriya yitwa Al Maktoum Mohammed, na se d'ailleurs wamubanje yitwaga Sheikh Zayed, bubatse Dubai bahereye ku mucanga nta kintu gihari, bakora ibintu extraordinaire au niveau infrastructurel. Ariko niba warabonye prix Nobel de la paix, enfin prix Nobel y'ubwubatsi muri siècle ishize, ariko no, prix Nobel baziha abantu bakoze ibintu dans le domaine de l'immatériel. Niyo mpamvu rero nyine reka ndangiriza aho nere kubarambira. En résumé, turasaba Kagame ku yazana biriya bifaranga byo muri Congo tukabyubakisha Singapore ya Afurika, nk'uko la Belgique ihereye ku mafaranga ya Congo yubatse Singapore de l'Europe occidentale, ikayibarirwa mu bihugu 10 bya mbere bikize ku isi, avec une économie de service itagira ishingiye ku byakozwe mu mafaranga yavuye i Congo. Natwe rero dukore la même chose, ariko arimo akora ibyo ntimubuze kongera gusubira inyuma agakosora amakosa yakozwe yatumye abanyarwanda tumarana, akagerageza kuyakosora.